Urabona iranduye pe. Mabuja, ntabwo nakongera gusubira mu mazi, navuyemo narushye. Warushye? Narushye rwose, mvuye mu mazi no Umuntu w'umukozi kweri, icyo ni igisubizo cyo gusubiza abo mabuja? Kuva narushe, ntabwo nayifata ngo nongere. Ya chérie, rero urakoze kumperekeza. Ngiye mu kazi, nta nimugoroba, sibyo? Nta nimugoroba, ngiye mu kazi. Nta kibazo, chérie. Ndasanga neza hanyuma wabitunganije, sibyo? Nta kibazo, kandi ubanguke. Suzi ko iyo utinze ngukumbura. Cyane kabisa, ndaje. Ngaho genda. Yego, I chérie. love you. I love you so much. Bye. Bye. Nta nimugoroba. Saranda, waramutse? Naramutse. Umeze neza? Meze neza. Rero urabizi, chéri wanjye agiye ku kazi, rero nagiraga ngo ufate iyi myenda maze uyimese, kuko urabona iranduye pe. Mabuja, ntabwo nakongera gusubira mu mazi, navuyemo narushye. Warushye? Narushye rwose, mvuye mu mazi no Umuntu w'umukozi kweri, icyo ni igisubizo cyo gusubiza abo mabuja? Kuva narushe, ntabwo nayifata ngo nongere mu mazi. Sawa, nta kibazo, sawa, ariko sawa. Aho kwa Saranda, muraho neza? Tumeze neza, nta kibazo. Amakuru, Joy? Ari meza. Umeze neza? Ntaribi pe. Inshuti yawe se ko nyibwira ngo imese imyenda y'umugabo wanjye yangize ikabyanga? Mama wanyu. Nawe nabyivugiye. Mvuye mu mazi. None se nkamubaza. Ngo nongere nsubire mu mazi? Umukozi ayifasha agakora imirimo ibiri. Ntashobora no kubona umwanya akanaruhuka. Si nk'ibyo byose? Ariko Narushye. mabuja b'iyi minsi basubize ngo urokore wowe wabimeshe. Mani, ikintu nanga ni iki ngiki. Ni ikigenda gute se? Muzifashisha abarokore ngo nuko turi abarokore. Umukozi wawe yaje kubera imodoka. Umukozi. Ni imashini se? Byange. Ni imashini. Nawe uri murokore bifige. Narushe mabuja, narushe. Nta kibazo, ariko nta kibazo, n'ubundi ndabimese. Abarokore tubereyeho kwicisha bugufi. Nze ndaje nyimese, nze nzanibase. Aba chérie, yambi yambi. Ni sawa, ni sawa. Urakomeye se? Saranda. Urakomeye. Ndakomeye cyane. None se nyoko buje umucitse gute, ko nari ko uri mu kazi kandi mwana? Akazi nari nkarangije. Wari ugasoje? Ndagasoje. None yaza kumenya ko turi kumwe njye nawe. Ibyo ni ibyawe. Jewe gahunda nari nifitanye na Joy, wowe nzi ko nta gahunda twari dufitanye. Murajya mupanga ibintu n'abakozi nimurangiza mubihakana nyuma, ariko iyo mitwe muyirikura. Jewe numvaga ko muraza mu masaha Ariko atandukanye. twari dufite gahunda. Twari dufitanye gahunda, yego ndabizi, ariko nzi neza ko twari kuza mu masaha atandukanye. Uyu nguyu rero abanza gutandukanye nawe, wowe tugasozanya. Noneho ukuntu Joy ntabwo mbizi ngo ni. Tugomba kuza nta twese. Harya mwese muri inshuti? Ah, imyaka muhora muzana aza mu rugo buri munsi buri munsi. Ataza kumusura. Okay. Sha, nta kibazo rero, sibyo? Tayari mbwira. Ubwo mabuja wawe uri mu kazi. Mabuja se? Iya, ari mu kazi. Ma umugore? Umugore nta kibazo kiriho, ahubwo Saranga arabwira nyirabuja ko yari yagiye. Njyewe arabizi neza ko ngiye gutemberana na Joy. Wowe ntabwo azi gahunda yawe. Umugore se? Njyewe navuye mu rugo ko ngiye kumubwira ko ngiye mu kazi. None aha ni mu kazi. Mu kazi. Nasi ukwiye kugira ngo dusoze za gahunda twari dufitanye mwana, kugira ngo hari ibindi bintu twari dufite. Niyo mpamvu nta yindi. Icyo nyine tujye. Ahubwo muri tayari tugende. Tugiye rero. Twagiye. Tugiye mu ya kabari yanyu dukunda kunywera. Kabari. Urabona akabari wayitwara mote. Mushaka kujya tujye mu maroji se? Amafaranga si hoteli. Hoteli. Cyane. Eh. Agakora yagiye he? Amafaranga arahari, no mu kanya kashize nahembwe maze. Aye. Amafaranga arahari. Urambwira ngo mu kabari. Tujya muri Urabona njye hoteli. najya mu kabari. Twagiye noneho, nta kibazo, sibyo? Ariko ubona atangirana nawe afite ibibazo bitewe n'imbaraga afite nyinshi cyane. Bisase miliyoni. Bakuru umwe, Imeze ngo. bakuru umwe njya ku wundi paka kugeza igihe ndumva mbihaze neza. Miliyoni irahari ebyiri. Amafaranga. Inota ziri he? Banze tujye kubatamo akantu nyine mbagurire, sibyo? Inota ziri he? Banze njye kubagurira amafaranga, kuri phone arahari, sibyo? Reka twigendere. Kuri kofi naho arahari, sibyo? Ariko wabyiga. Urumva ubwo tugiye kugenda ku isoko rwa hano haruguru, reka tumanuke gutya, sibyo? Tugenda mo hagati yaho, amafaranga arahari, nta kibazo. Kuri telefone arahari, no muri kofi amafaranga arahari. Ese wakize? Yabashari rero ngiye kugenda mbagurire yebana bya hatari kabisa. Ambwira ko tugiye muri hoteli. Twagiye tu no pisi na hose.